Abakurikiye Kwizera Yesu TV mwese aho muri bihugu bitandukanye ku isi yose tufite umugisha wo kuba tufite imbere yacu umukozi w'Imana nk'uko mumubona ndagira ngo abanze atwibwira avuga amazina ye hanyuma anasenge hanyuma dukurikizeho ibindi. Nitwa Mubirigi Joseph, ndi mwarimu w'itorero Methodiste Libre I massacre. God send you. Manayachu. Money to your hearing, your home is true. Trimberia must say away, I must say. Natchetwa Vashabuko and Natchetwa Vuga. No way, Mammy Ushovarabio say. Twemirira Kakanya to Oye. Quat Pishai Kuri Trevisio. Uzuanena to Kandi Udiye Ibjo Kuvuga. Urakoze rero kuko ugiye kubana natwe kugeza dutangiye ikiganiro kuri ndagisoza. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Mwarimu Mubirigi Joseph, n'umugisha kuba tugufite hano kuri Kwizera Yesu TV, televiziyo ikorera ku isi yose. Mu ncamake watubwira aho wavukiye, watubwira nuko wakijijwe. Navukiye Ikinyinya ahantu bita ku Murama. Niho navukiye, niho namenye ubwenge, niho nakuriye. Kugira ngo mbe mu itorero ukijijwe muhe mwaka? Ukijijwe mu mwaka mirongo cyenda. Nakijijwe. Urakizwa umukristo, hanyuma kuba mwarimu gihe ki? Nabaye mwarimu 1992. Ubu niho nakoze umurimo. Tubwire mu by'ukuri urugendo rwawe rw'agakiza n'umurimo w'Imana ukuntu byahagurutse kugeza uyu munsi. Harimo no kwimuka mu Kinyarwanda baza kubivugamo ubwo, ariko hera ku ukuntu wahamagawe kujya mu murimo w'ubwarimu cyangwa se muhamagara w'ubwarimu nyine umaze gukizwa, utubwire ukuntu ubona uwo muhamagaro, mbese ubona woroshye bimeze gute? Guhamagarwa mu murimo w'Imana ntabwo byoroshye. Ibintu bikomeye ariko iyo Imana yaguhamagaye igufasha muri ibyo bikomeye. Ibyari bikomeye ukabona ko bigenda byoroha kubera ko wahamagawe n'Imana. Nanjye rero kugira ngo nkore umurimo w'Imana, Imana yarawumpamagariye, impamagara yarangendereye nijoro ndyamye, Imana inyereka mu gihugu cyo mu ijuru. Nabonye ijuru rikinguka, mbona ninjiyeyo. Maze kwinjirayo ninjiranye n'umuntu umwe dukurikiranye, bafite impano zo kwerekwa iyo mpano ibaho, nk'uko Yohana nawe yeretswe ari ku kirwa cy'Ipatimu iyo mpano ibaho. Nanjye niko byangendekeye, rero nagiye kubona mbona ninjiyemo, ninjirana n'umuntu. Tugeze ku muryango ntereye amaso imbere yanjye, mbona urusengero runini cyane, runini utabasha ko gutera imetero ngo umenye urusengero imetero zirugize. Ndebye mbona abantu bicaye ari benshi cyane muri urwo rusengero, bambaye imyenda yera gusa. Uwo twinjiranye ahise yinjira agenda ajya kwicara mu ntebe, njyewe rero imbere y'aho ngaho hari ameza manini cyane, utabasha gutera imetero ngo umenye uko angana. Yararangije urwo rusengero ariko abantu bicaye, nasanze abantu batavuga, abantu bacecetse.
uwo twinjiranye yahise we yinjira ajya kwicara mu ntebe njyewe nahise njya kuri ya meza ku meza nasanze bibiliya mpasanga indirimbo abantu nasanze bashishitse bose njyewe naragiye njya kuri ayo meza ntangira mfata indirimbo ndayobora iteraniro ry'abantu bari bicaye benshi cyane uwo niwo muhamagaro nagira ngo mbabwire ndayobora indirimbo abantu baranezerwa cyane abantu barafashwa igihe kigeze indirimbo ndayifunga mfata ya bibiliya nabisanze ntabyo nazamukanye mfata bibiliya ndabwiriza ijambo ry'imana igihe kigeze iteraniro ndarisoza turasohoka hanze turagenda turaramukanya ariko ngira amatsiko cyane amagambo nasomye mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 14 avuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana munyizere urugo rwa Data rurimo amazu menshi ibyo bigenderaho bituma mbaza ko nari ndi ndabona ariko ko nasomye ibyanditswe byera bivuga ngo hari amazu menshi tuzabamo ayo mazu ndashaka kumenya niba ayo mazu ahari uwo twavuganaga arambwira ati ngwino nkwere iki mfite ukuboko arangendesha agenda akingura inzu ndeba yongera akinga inzu tuzizenguko za inzu nyinshi cyane utabara arambwira ati ibyo wifuza ntuyumve ndayibonye ndavuga ntariko hari ikindi nabyo nagira ngo nsobanurire mu byahishuwe avuga uburyo manda y'imperuka izavuga ese bimeze gute naho ndashaka kugira ngo nsobanurire ati ngwino tujyane turajyana dutambutse kuri ayo mazu twari tuvuyemo twinjiye ahantu hatandukanye n'aho nabanje kujya ageze arambwira ati witegereze imbere yawe nkireba mbona abantu bahagaze neza bahagaze mu buryo ntagereranya n'uko abandi bahagara ibyo narabibonesha amaso yanjye mbona abantu bafatiye utuntu ku munwa nabonaga ari utuntu dusana dusa n'izahabu badufatiye ku munwa ariko bahagaze neza kunabonaga noneho ndamubaza ngo se abantu mbona bahagaze kuriya turiya tuntu bafatiye ku minwa ko batatuvuza arambwira ngo oya ati ntabwo tuvuzwe ubu none ahangaha hari igihe cyatwo hari igihe tuzavuga igihe cyatwo kirateguwe ibyo nabibonye mu magambo makeya rero nibyo nababwiraga ni uburyo bwo guhamagarwa kwanjye yewe nahamagariwe umurimo w'imana umurimo nawahawe na nyiri umurimo nayo mpamvu na none munsi kiri mu muhamagaro imana ishimwe cyane birumvikana nk'umuhamagaro wawe ni umuhamagaro spesiyare wumva wagize iyerekwa kandi n'imana yarakoze kuko n'ubu uracyahagaze neza mu murimo uhamagariwe ubu ngubu se uri gukora umurimo hehe bimeze gute uwo murimo ndimo ndawukorera i Masaka ndimo ndakora umurimo mu itorero metodiste nimuka ikinyinya nagize ikibazo ndavuga ngo ko mvuye ikinyinya ko ariho hari itorero ryanjye numvaga nkunda itorero ryanjye cyane bizagenda gute se nzasengera hehe ibyo nibyo nibazaga ariko mu kwimuka mvuye ikinyinya nayo ntabwo yandekuye baranyumuye abangejeje hariya ariko barambwira bati rero
nubwo wimutse ariko turacyagukeneye ikinyi najyaga ngo hari imasaka kajya ikinya gukora umurimo w'Imana paste kagenda ntitotomba kagenda nkakora imirimo nk'uko Imana ishoboje kagaruka imasaka nkata ariko kuko Imana yari ibizi ndibuka ko nari ndi mu cyumba hari kuwa gatanu ikinyinya numva telefoni yamubwiriza mpamagara bagura urusengero aho ngaho iwacu imasaka ntabwo ndarinze ariko Imana yarebye umuhate nagize sinitotomba ntekereza ko ariyo mpamvu Imana yampaye yanduhuye kugira ngo ne kukomeza kujya ikinya kuko naravunikaga cyane mubwiriza rero niwe wampamagaye kuri telefoni yarambwira ati urabizi ni ati hari biturahiye ntabwo ntura ahantu imbabe ati ahantu bita iparuhazi ntabwo mpazi ntabwo nari nahamenye ati rero ati Imana yawe usenga ati irakuruhuye niwe wampamagaye ati irakuruhuye ati aho utuye ati twahaguze inzu kandi turimo turahinduramo urusengero ati rero tuzaguhamagara uzaze aba ariho ukorera umurimo w'Imana numva ndishimye cyane igihe kigeze rero baza kumpamagara na musenyeri yari yaje na depite Nsabimana ni benshi bari bahari madamu musenyeri nawe yari ahari noneho barampamagara barambwira bati rero tuhahurire tukwereka umurimo aho uzagukorera inzu bayikoze ntabizi mbega ibintu byose barabikora intebe bashyiramo mbega nasanze nta kintu kibura mpageze barambwira bati musenyeri yari ahari bati akiri urufunguzo ni wowe ugomba gukora umurimo aha ngaha ikinya byakuvuna ndishima cyane ndasenga Imana ushima ntabwo byari binyoroheye gukora umurimo ahantu utazi byari ibintu bikomeye cyane ahantu batakuzi ariko hamwe n'Imana Imana yaramfashije cyane ituma nsabana n'abantu utari tuziranye kubera Imana na madamu wanjye yaramfashije cyane ubwo twajyaga mu mavuna tujya mu ngo z'ahantu tutazi madamu twabaga turi kumwe shimye Imana cyane rero kuko Imana yabanye nanjye irankoresha pe nkoresha ibintu bikomeye cyane kandi ubu ndabishima kuko aho itorero rigeze rigeze ahantu heza cyane kubera Imana yankoresheje ibyo rero ndabishimamo Imana ubwo ni ubuhamya rero nagira ngo mbahe kugira ngo nture hariya nabyo reka mbibabwire niyo mpamvu njya mbwira abantu yuko ahantu uzaba Imana nihateguye uriya hari ahantu ushobora kubona ko ari heza wowe kuri wowe kumva ko ariho watura ariko iyo atari umugambi w'Imana igihe kiragera ntuhature narabibonye rero mva ikinyinya nk'uko nabivuze ntabwo nari mfite umugambi wo kuza imasaka kuko sinari nahazi ahubwo nari mfite umugambi wo gutura Nyagasambu kugira ngo negere urusengero rwacu urusengero rukomeye Nyagasambu ni naho nari nabanje ni naho nabonye inzu nageretse inzu ifite amanegisi mu gikari ahantu heza bugufi n'agasoko numva niho nishimiye numva niho ngomba kuba ubwo rero navuye ikinya mfite amafaranga ngiye kuriha Nyagasambu mvuga ukuntu Imana ari igitangaza ngiye natinya Imana cyane ngeze 19 ndi muri tagisi mfite amafaranga ngiye kwishyura Nyagasambu madamu arahari nguriya nawe yababwira uburyo Imana gukora kwayo sinzi ukuntu bimeze ikora nk'Imana nageze 19 numva ijwi rirambwiye ngo ntukomeze ngo ujye Nyagasambu numva iryo jwi ndaryumva bwira umushoferi agusiganga kandi ansiga 19 ntanahazi icyo kirere ntacyo narinze ariko ari umugambi w'Imana bwira umushoferi nti shoferi wowe uransiganga arahagarara mvamo 19 ntera amaso hakurya imasaka mbona n'ahantu ntazi ntabwo nigeze mpagera sinigeze mpakanagera n'umunsi n'umwe ariko kubera Imana kuko yabishatse yaranyoye ndazamuka nzamuka umuhanda w'imasaka ari kuri EDN kuri ariya mazu ndazamuka ngera mu biryo rwa hagati nca mu mazu
sinzi yonja gusa usibye imana niyo niyo yari ndinde ndatambuka ndamanuka ndamanuka ngeraho aho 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 ndi wowe mpageze numva inyota iranyishe nje ahantu kuri bar n'ahantu ntari nzi nguraga fanta nicira ku ibaraza noneho ndamwana ntekereza ese undi he numva ndi nko mu nzozi kuko ntari nzi ariko numva nta kibazo nza kugira uko umuntu aza kunshaho aranyitegereza arambwira ati wa mugabo ati ni iki kugenze na mu byiza ukuri ndamubwira nti rero kiwe ndashaka ahantu nagura hanga kandi mfite amafaranga sinagira ubwoba ngo aya mafaranga barayanyaga n'ahantu ntari nzi mfite amafaranga mu ikote ryanjye arambwira ati urabizi nti ati ufite gahunda yo kugura ni rwose nta kibazo ngendagura pe wowe upfa kunyereka gusa yanyeretse nk'amasambu atatu ariko muri ayo masambu atatu nari mfite amasezerano akomeye cyane y'inzu ngomba kuzabamo imana ni igitangaza cyane y'inzu ngomba kubamo nari mfite amasezerano avuga ngo inzu nimutse musiyo nzabamo ibintu nari mfite sibyo nzabamo urabyumva ukuntu imana ihambaye ayo masezerano nari afite mbaza imana ndayibaza wese amazu ntabayemo ntabwo nabaye mu nzu z'ibyatsi none ko ngwengeze nabayemo sizo nzabamo uza nzaba mu nzu y'ibyatsi mbaza imana iracicika ntagira icyo mbwiye ndayibaza ese ko ntabaye mu nzu ya etaje ni etaje nzabamo mana iracicike iricicike ariko reka mbabwire igitangaza cy'imana mbabwire igitangaza cy'imana uyu muhungu yaranyimuye ibyo mvuga araza kubibera umugabo twarazanye nimukira hariya twarazanye reka wumve rero ukuntu imana y'igitangaza mvuga ayo mazu yombi mbabwiye kuko nayo yambwiye yuko inzu nabayemo nimutsemo atari zo nzabamo ariko nibagirwa kwibaza ese ni iyihe nzu naho ayo masambu yose uko ari atatu pase harimo amazu y'amabati kandi koko niyo nimutsemo bahanjyana nanga ayo masambu yose ndayanga kandi ni amasambu meza kugeza n'ubu ngubu isambu nimo ntabwo ariyo nziza kuruta ayo masambu yose nagiye nanga ariko imana ni hatari ubwo iyo ayo sambu ngubu mfite nasanzemo inzu yitegura urumva ukuntu imana yitanga nguyu mwene data arabizi nasanzemo inzu yitegura aba ariho nkunda kugira ngo rya jwi imana yambwiye ngo amazu nabayemo siyo nzabamo iyo ngiye kwibona mbona naguze aho ngaho mu nzu yitegura rwose cyane natinya imana rero niyo mpamvu ngewe imana ndayikunda kandi imana ndayubaha kuko ibyo ivuze bihagarara nashidutse naguze harya ahantu wabonye nsangamo inzu yitegura kandi inzu yitegura kuko siyo nabayemo shiduka neza ngura aho ngaho aho rero rwose imana ndayishima cyane kuko ibyo ivuze ishobora kubivuga ikabivuga gutya ishobora no ikoresha inzira nyinshi cyane ahubwo ibyo yavuze ibihagararaho kandi bigasohora ndayishima rero ubu rero umurimo wo nawukoze aho ngaho kandi mba muri iyo nzu ariko icyo nzi cyo ni uko ibyo Imana ivuze ibisoza tuba dufite byinshi tubitse ariko ibyo nibyo nibwo buhamya mbashije kubona imana idufashe cyane imana ishimwe cyane ufite ubuhamya uramucagaguye umuntu yumva bari gukomeza ubuse aya mashimwe yandi wumva wavuga wibuka iyo imana yagukoreye ubuzima bwawe
Imana ndayishima yankoreye byinshi cyane yishima nuko yantuje aho ngaho ntuye ko mpatuye ari yahantuje ndashima kuko yahandindiye kandindira umuryango nanjye kandinda ndashima ko yampaye umurimo aho ngaho ari ya Masaka kuko ariyo yanyumuye kugira ngo mpakore umurimo wayo kuko Nyagasambu ubwo ari nari nkunze ariko nta murimo wari uhari ndashima rero kuko yantuje hariya kandi yahanteguriye umurimo ndashima cyane kuko Imana ikindinze yaduhaye ibyinshi nayishima ndayishimira kuko ingirira neza rwose nta kintu nabona nta kinyigari byose yarabikoze ndayishima amen rero nakwiye yuko kuko ufite amashimwe nyuma kubona ukuntu ukeye n'ukuntu wambaye neza ikositime nziza yerekana ko Imana rwose ari umurimo yakoze reka dusoze tugushimira kandi dushimira n'abakurikiye Kwizera TV mwese Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen.